Melody, iyo wirebye isura yawe ubona usa Ukuntu isura yanjye, ukuntu nsa? Yego. Njye numva ndi mwiza. Yewe, si iyo mubonye ko mbona nkabona urimo. Niba umbona ukabona ndi mubi, ibyo birakureba. Kubera icyo ariko wifitiye confidence. Ko ngiye ndi kugenda, ntabwo mba numva ndi mubi. Icyo ni icya mbere wari utubwiye. Icya kabiri? Icya kabiri, yego, ukuntu nambara, ntabwo ngenda nindeba ngo oya, ngenda mbareba. Ubwo si iyo uturebye ubona twebwe tuba tumeze gute? Mbona mwambara nabi cyane. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Ubu se iyo wambaye izo shwashwa bari uba wambaye neza? Ariko ngiye mba nambaye neza kandi niko bimeze, nta kundi, yego. Nese buriya iyo nkuru ya Faranswa kutayirangiriye? Faranswa buri gihe agakunda kutwereka insya. Sha, warihuse, yarapfuye. Buriya hari umuntu wambwiye ngo namwe murabara. Uwo yarahira mana, kandi turi aba gang. Nese nk'abara murashaka ngo tujye dukora iki? Umva, natwe mujye mugenda mu ma comment y'abandi mwareke ngo abara tumenyane. Ubwo se tuzajya twandikamo ngo iki? Natwe turi abarara. Yego. Abarara banyu. Abarara banyu. Abarara bazaba Abarara. babateza imbere. Urakoze cyane. Abarara bazagira icyo Abarara babagezaho. babashimisha. Abarara babashimisha. Komeza uvuge abarara. Abarara batazabava inyuma. Komeza uvuge abarara. Abarara tuzabagwa inyuma. Barara, barara. Faburi, wowe hajya ngo iki? Imana nimpamagara. Uzayibwira ngo iki? Nzayibwira ati: "Nyagasani, ntabwo nari kuba mbitabye, ariko karame." None ukaba ushaka iki? Sinshaka amafaranga, sinshaka ibintu birenze, sinshaka amazu ngo nzagire za City Tower. Nshaka urukundo rw'abantu. None se Faburi, ni iki gitumye urukundo rw'abantu rurutisha amafaranga? Kuko urukundo rw'umwana w'umuntu utanarufite, ufite City Tower igera iri hejuru, nubwo yaba igiye kuzamanura inyenyeri mu kirere, nta rukundo rw'umwana w'umuntu ufite. Ubwo se bizagenda gute? Kijya bazaza bayisenye, igenda imanuka, igenda imanuka, ingana imwe na riteri nduzana. Nese buriya iyo ndirimbo ntiyatuma baguha copyright? Jirizeri we, zimya nyako. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Jirizeri, wazimije iyo radiyo. Ariko DJ, buriya teshari ikariso ajya yambarara? Mbogisa. Nta kariso yambara. Rahira. Wallahi. Ntabwo wabyishimira se? Icya mbere, wowe si umupira ukawureba, ukakureba mukarebana, hari ikindi kibazo uba ufite? Umupolisi wawunyetse, apure wayinyetse. Aho umunsi ubu ngubu n'umunsi umwe niko azapfira hejuru Wereke y'umuntu. umupira. Akanyanga mu mutara. Mwiriwe neza. Wowe se? Ako wagiye ureka ubushyanutisha. Reka, nta kosa nkoze rwose, perezida. Wese hari umuhigo wesheje. Bwana munyamakuru, uri imanzi. Njyewe ntabwo ndi imanzi, ubwo njyewe mfite umugore. None se ntabwo tubwire wowe ni bangahe? Ariko yaka, muri iki gihe hari ikintu kigihuza abantu ba Ntacyo rwose. Uretse guhurira kuri RIB gusa mugiye kubura. Mwebwe se kandi bigenze bite? Ni wowe rukundo ntayiganishe ukubika. Icyo nabura kutaraza, ubu tuzuye, ubu tuzajya turi mama urumwe n'ijisho ry'undi, nabigize inshingano zanjye ubona umunezero ubu umunsi wone waga mu maso ukanyemerera ko tubana. Nese tesha, ni iyihe nkuru watubwira gusa? Manumvise ngo umugabo witwa John ngo Umugabo witwa John se akora iki? Arumana ko. Oya, ntabwo nabyumvise ibyo. Kandi iyo nkuru wayikuye hehe? Chéri we, numvise ari kuvuga ngo koko Joe, ngo nkubwire ko wananiwe no kunkubita ingumu, ukankubita iryinyo ry'umufiririzo.